mukora iki ubuzima busanzwe nge ndi umupolisi oya turi kukubaza ngo wowe akazi kawe ukora nibyo ndi kukubwira ngo ubwiye ko ndi umupolisi w'igihugu menye ako kantu ni kabi mbasega mukorera ngiye kunyara ebimeze biteruha uko imana ibishaka urabimbaza birakureba aho uvuga arabihuzaniye amako amvana mu bukene se gihutaho bwo kuvana muri Afrika indi wakubwiye siko nshaka kuha cha nta utabishaka ubuzima bwo muri Afrika nta muntu n'umwe bukunze wembwira kubwinzira yoroshye sha inzira utigire nanjye nayo nyeneye akabanya Afrika rimwe mujye mpfa nayo mukizira mwarangiza ngo ntago mwabwiwe tazura kandi igende uburetse gato reka nkubaze kwamba ku nguko nk'abakora na bushake Covid yaragarutse Covid suyibonye Niko mbona wambaye ijiri nk'iyabakorana bushake nyine aho ngo nti wagwiye gukurira ubwenge kugira ukambaza ngo kuki wambaye ijiri mbaza ngo kuki wambaye ijiri nyine kuki yambaye nge naje ndi igisubizo cyo gusubiza abantu bashaka kuva mu buzima bwo muri Afrika ushaka kubuvamo ndabize muze warashaje nange nkakubaza ngo yobewe yuko utera uburezi bwibanze cyane rwose arabwibanze none wowe kuki utarava muri Afrika wanga wange nuko ndi mu kazi none izo nzira ni bwoko ki zigenda ngute zisabiki kuburo umuntu ufite irangamuntu na passport ibyo byo wigira ikibazo ndabifite n'udufaranga ducyari tugenda ngute use kubiza service y'ubusiba kudufaranga kwawe duke ku mashuri yange nange ni make nize gahita nge nyabyaza umusaruro vanga ducyura tuzankure service kuburyo nasungoma mura cyamubona yagiye he usura marume mu ruhengeri ese bugiye green card nijyana abantu mu ntara pe nijyana abantu muri America ukabihuriza he na nyoko wagiye mu ruhengeri ugiye gusezera musaza wese nturyo ariko nawe muzajyana nge zagenda nyuma none nyoko zagenda jyari nsho mundi mu kwa munani wewe ukagenda jyari mu kwa munani kwa 2026 bivuze yuko nyapura yinjye nagenda nyuma yawe kukurindushye karuhane kandi takoshukana ndari ndijambo rimwe ryo kutuka ngahita nkuraburiza nge kandi arufite amahirwe yo kugenda basesora oya byasora ibyo urenge nta kuntu ari ngombwa icyangombwa nuko ngiye ngufite ngiye ufite umutima mwiza wo gufasha abantu kuko ngo nihaye rendezvous ya kera kugira ngo ukomeze nifashirize abantu bagiye kujya he muri Amerika ufara twubutaka butagatifu bw'amafaranga ashaka se muvandi amafaranga rero ngiye numva nshobora kubona abantu ibihumbi icumi nta kintu byakora kuko icumi ntabwo byakurenza ari bugari kandi ngo ndukubwira ntabwo ari itege tukijya muri Amerika n'ibihumbi birenga 200 byonyine kandi ngo babiye bafite ngewe 20 ndagukora na tike niba bazayikumenyerere none se wakihanganya ukankomera igihe 17 nazari kwishyurirayo tugezeyo okay nta kibazo ntabwo nakubyaye ntabwo byava umva se muvandi wigenda ngo amafaranga urayafite ntayo ufite ndagenda nyahige ariko ndebe ko twa nanjye ufite irangamuntu irangamuntu iyo rwose ndayifite ndetse na mituweli ko turi mu gikumwe cyawe akikumwe ntabwo nakizuma kuko ikiwe kwihaje cyaraje mimyotso nkagure byari guhita bigorana kuko ibyo bintu byakunda tugende njye kugufasha kumbe burya uri na kajori nanjye byihore nanjye nabonye bimbaho uri kajori amafaranga ugomba guhita uyongera ubwo iyo kigumana muri Afurika ubuzima bwawe ukunda ubumeze wowe ntabwo wari kuzabushobora n'ubundi ariko mwakaze mureka gukabya abantu bo muri iyi si nta n'ubwo mugomba gufasha imbabare nta mbabare ngewe nta mbabare tuziranye ariko nakamaze akuze kujya muri Amerika ibyo bifuza ngo ujye mu madorari apana guhembwa hano mu kanyosha wakora ngo ahengaga mu marundi makeya mu madorari none si ibyo bihuriye no kutafasha imbabare aho gufasha umutima wo gufasha ntawe dufite kugufasha birenze kujyana muri Amerika kugufasha kundi ni ukuhe basi ureka reka imbe nivuzaho tuzajyane nakize uza kujyana wakize nudakira uzaherina nudakira uzaherina ko nta kamuga gapfa gukira gashaje n'uwo byabaye ibindi bintu ngo ndishye sambe data. Aguza igurisha yampe no kujya mu tokuri yo dosiye gihura. Cyanumvikana kugende. Sawa. Sawa. Ura cyaje mu fomo zo kwemeza. Ntajama. Atambwe strong rwanyu kwa. Uri kwa kwenda kuri kuki. Ibiki se na muga. Ndi mukiriya wa mbere munara mosa. Tukora ko majina tangiye kuyata mosa. Ukira wibiki. Kuki? Ukira wibiki. Acha cyikiro ke njye naso kuvuga ngo ngo kubyo gukora ariko nawe ukabaza ubusu uyu weke iyo nakizemo agacupa nta kintu na kimwe mba niwe basa nyine kagacupa gatuma wibagirwa ibintu byose ari umuntu wakizemo ibasa cyangwa kije kandi bizagenda oya va muri ibyo ngibyo nyibutsa ngo bimeze bite harya nimugoroba ndi kwambukanya ko tugiye kwidushakira abantu visa zujya muri Amerika yego nabyibutse ahubwo ikibazo iyo mashini turayikura cyombiye ko yifite se ese bakoresha imashini se urese niyo ufite yego rwose ariko na karikatrice ndayigira akimara iyo karikatrice turayimaze icyo ashaka guteranya ibibazo byo bifuza kuva muri Afurika kave nkuru muri kongo zubwenge karikatrice yo nayikoresha mu buryo bwo mu kagari byo nakoresha karikatrice bateranya ibiki
Unire, mă duc să cauți că tine, ce am de făcut pe acolo? Și ai cum să cură cu mine gira, n-au fost umocili. N-am fost să răzim, sunt jaco ambiem ca. N-am mai zis când are hanu hal. Afgani am afrandas. Să mă fac neagă, ce am vrut cu tu mukura vuba vugo. A câte do? Nu n-a tăvai angonga cavanya tigari n-a vami nimic gai mu tuguri la n-a vajenzi vali mu kabat. Gauni, buri, juri, cui, buri, zaguri, buri, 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 Habo kan namu zan ite burba wa mani zaga shati kez. Anga haro kwa hajeze sibyo. Agar wagiye gukurira bira bintu byose. Wo kintu giye gukora rero. Ikintu cyose ari gukubaza. Ukimusubize neza ku murongo. Ntamu ntacyo ubwoba ufite. Ko no muntu wanje urumva. Nyine musubize neza kugira yumve ko ufite na confidence naze kujya muri America. Ko muri America ubuntu uri macu wa ufite ubwenge n'ibitekerezo. Sanar, vinde bico. Carboa. Abo, cauș. Muzeva cu itande. Bani tangu va iru hara Jean Paul. Ari cum libet? Bani tapogo. Nesim de majori de cuira angamul. Handemu grecari jam libet. Ok, ekip de tubzi horiri. Uri inzobe uru rukara. Mama sugira se kubuye utamenye icyo ndi. Eh, nakuri inzobe irimo n'imyoro. Kotswe n'amakara y'itanuro. Iyo tugiye kuyandika kuyibaza iki? Usurangira ngo uzaje muri America bazi ko bategereje agasore gafite baby face basange n'agasaza gafite imyoro. Okay, andika mu byo ushaka kuko ndi kumva ikigushimishije ari ukunsebye. Oya nakugusebye. Fitiranga muntu. Nayo fite kutagira ubwenge rwo n'umusaza nkanje nabanjeje kigiye narayifata. Ase kuri kuvuga naburagira ngo dosiye yawe nyiri. Ahe niko ndi kumva ikumbaza ibibazo by'amabwa. Reka ibyo tuba dusabwa muri dosiye se urajya umpimbi byanjye mutanga uri igice. Utanga ibyuzuye icyo nyine ni ukugenda. Ushaka kujya muri Amerika ufite visa cyangwa ushaka kujya wigirayo nta visa? Atagira visa nayo igumireyo. Yenda ashaka kujya mu gihugu cy'America nago ushaka kujya mu Kanyamerika. Amafaranga ari hehe? Amafaranga y'iki se ndagwa nta kintu urakora? Ariko nabikoze. Ni igipapuro rero nsinye. Nasi mashini hari umuntu yisinyamo. Hanyuma ndabwirwa n'iki ko wabikoze? Urabona mesaje muri telefone yawe. Iyi mesaje iraza ryari? Nyuma y'amezi atatu. Ngo ngo iki? Ese ko utagira ubwenge urumva mesaje iturutse muri Amerika yahita ikugeraho cyangwa birasaba ayo mezi atatu kunyine kugira ngo ikugereho? Ok, nta kibazo. Amafaranga nayahaye mugenzi wawe wambaye ijire. Eh, sawa urakoze kuyatuzanya. Noneho ndi kumva ikibarangaje imbere ari amafaranga atari ugufasha abantu. Atari ukugufasha se twaguca uduhumbi 20 gusa. Nayo si make nyamara. Tikigira usize nangahe? Ni 5. Hanyuma muri Amerika kuzaba ugiye n'indege uzagendera ngahe? Simbizi, mwambwiye ko itike muzayinyishyurira se? Okay, ayo ngayo tuzayagutangira. Okay, reka mpe ngiye. Ariko si ko mfite abuzukuru banjye ntabwo mwazabantwara. Ni bangahe? Ni 5. Bishyura 100,000. Ayo! Wese ni watanze 20. Nuko ndi umusaza? Oya, ari kuri umusaza w'umuntu kandi nako kana ni umuntu. Ni 20,20 rero bigahita biba 120. Utanze 100 yawe, utanze nako 20 yawe, ugwasigaye 100 ryabo batanu basigaye. Nta gwasaba hise. Eh, nuko bimeze muze. Urazi ko nta kintu cy'ubungu cyoroshye. Genda utuzane nyine natwe tutwandikire, natwe tuzagenda. Sha, reka ngende nyashake nyahige. Eh, gira vuba. Sawa, mugira akazi keza n'umunsi mwiza. Ejo uzaze tukwakire, utuzanye utwo twana twose. Sawa. Natwa n'utwuzukuruza twose uturebe. Umusaza yaguhaye ubyimbye mu bikiriwe ntabwo tuba tujye mujye kwa kamitsi igera kujya nuwe cyo ushaka kwandika cyandi muri mwe akubwo nta sono ufite yayamaye ntabwo yayaguha cyane
ariko se mbanze mubaza ibyo bintu birakora cyangwa birakora cyane rwose nawe ukaba mu diaspora nicyo ngize bakikwigisha se ndakurahiye wabugiye kubana n'abazungu utakizi se nacyo bagomba kugikwigisha nange abantu bakaje bamagara ngo nimbaremere wagize ngo se byatinda wetinyuka ushora amafaranga mwere ku kuntu hita ubu muzungu nangaye muri gukorera nagari meshi n'uduhumbi se nkano gahita ugira ku kibuga cy'indege none umusaza duturanye kwa mwe mwamukuriye kuri vene uwo musaza twarebye n'ubundi tubona adashobora no kugira ari muzima zapfira no mu ndege afite duhumbi 20 gusa rero nicyo kibazo ibyo si ikibazo ahubwo ni igisubizo wegereka utundi tuveni ku buryo nyine wo kubera kuziga n'icyongereza amafaranga ni menshi ndumase rero uje kuragira ziraye nubwo wishimiye gupfira muri Afrika wanyabone kudakora amabara umudugu dose warakoresheje none ushaka kuvona ngiye ushaka gusigara hanyuma ngiye urajya ngukorera iby'ubuntu ngiye ndi kuruwa ruje nushaka kube kuruwa jone pe ariko ufashe kugufasha nagufasha ariko ufite 40,000 shamuvande wakihanganye ko kugafata vene Nabiyabe ubwo ndaba nkuko byeveni akibazo bikore nina yabona nzakwishyura ngezeyo ibyo nibishoboka dore birenze je utayamaye dossier nahita nyikazwe cyane nta kintu mfite naguba pe ariko naribi wowe bikore ndashakisha icyo kuma n'icyabura kuko iyi telefone nago nayaburamo kumva nahamagara abantu gute keneye abantu ukeneye kujya muri Amerika Amerika niyo yambira abantu bakaza nyuma kubaba diaspora we jya kuryama muri Afrika ugifite yigihe kuko ndabona mu minsi mikiro wabugiye kurayesha ndagiye nange kaje gusezera abashumba twaragiranaga biryo habisangiye wikihererana makuru nabo bazane tubireke inzira nziza ariko nawe ugireke ibyo bintu reka nange ngereyo nzabafasha nange bajya babona ko ndenze nabo ugomba kubazana tukabafasha gahunda dufite niyo gukura abantu muri Afrika bo basa nabi dore kandi n'abashumba banuka amasepe Amerika iby'amase ntibyitayo kandi nakugurira n'akantu ariko se ibyo bintu byawe bifite ubuziranengera ko numva uko ngangurangurira akantu erega ituzaniye benshi tubagushyiraho iyo bari gukorera udufaranga muri Amerika duke duke kuriyo tugenda tukuzaho naje ndabahuruse bazane ariko nyine nawe nugerayo nanjye ibyo nyibuka asubwo nakwiba ariko kandi nanjye wankuriye utuntu tuzima rwose hari ukuntu nyine ugenda ugafata amafaranga menshi uranabahita baguha nka 3,600,000 z'ikaze 7,800 oya ubwo nyine kuko nta kintu uri buyamazeyo baba bakumenyera buri kimwe cyose ukariyo ukamugahaga ugavutara ubwo amafaranga wahita ubunyuyeza uzahita uyama muri Afurika nimerere neza Aso ni kuki wotagira? Oya phone se phone suisiga. Nda nayigwatiriye. Phone nayo. Sosiga mo veni. Nesuka musiga mo veni. Nyine senza yakohereza gute nyine kuri telefone. Eh? Senza yakohereza kuri telefone se? Oyo shaka aho kuri ndese mu kafe yagereza aho ngo njana ni mirange mu mutwe. Ugenda. Oye umva se. Oya genda. Genda. Nugera uzanyibuke. Umva hata. Musa amafaranga uyu munsi yabonetse wowe se. Uko bakira nabazanye utanzana uzazwezwezwe yabonetse nyoke sasa rero nyereka ngo bimeze bitereye kunjija ngaye wowe turayambire naye ifu aya pun hara smartphone ari takana ahinda banga kore akuru umusa ikize utangiye kuburana ibiki ubwo nari ubwo se smart yagura 40 oya biraya riba none rusasa wowe ayandi yuje ako sha bundi wibona iki muri iyi business umva ushoboye akatitirawe yose yo kuzana ba akonda gato ako ewe Cyabe natanu ngo ndafite. Zana ubwo ya yandi ya ruhara ya wa musaza w'uruhara twakiriye tuyagabane. Hano Teveni bamaye, bama niyo telefone, turahita nyine tubwo dufite 40. Dufite 40. Nyine wa musaza kwa Teveni. Oya, telefone nyine ni nuza azaza kwita anza. Eh, uyu musaza uri kuyabara. Hakwabutse ubwenge. Cyagiye nakurikije ngira ngo kayambe. Sinahise mbona kari kwirwanga karenga muri ya masaka ya Damascene. Kumurabyo ako wagiye reka gukabya kantu kari kugenda gacumbagira gutya kakiruka kakabibaje ndakubwije ukuri nki mu mazi ndamaye uzi ko nta kose twavuye kutukorohereza eh ubwo uri kunzamura ibintu by'ubudaburebure ushaka kunjijije kino kidosiye cye ko nahita nyikansaringa ndaho kikansaringa turebe kansaringa rikazana ayo mafaranga mereze iyo telefone Iyi ni yanjye nyine merezi yindi ahubwo wowe eh karibu kiriya eh karibu
Ei, mâine, Turahwanye magasoje. Ariko urumukira no mwami arakaza mukakanwa. Ugirangana muri ko muri kumwe. Oya wa mukorera dossier nabo gasanga bicurikira. Ikampani yashaje kubyisubiza manda gacupa tukanwa. Mhm. Kai dossier nabaza nabi arya mukazayikorera. Ceceka ceceka byihorere. Witwa nderata. Ati mitsingi. Hey! Witwa nde? Mitsingi. Muraziranye. Yituraziranye. Ushanje nawe turaziranye. Bonitwa mitsingi. Eh, oya nago tuziranye nyine narimvuze ngo wowe ngo ushaka kutugurira gapeti. Wambishya. Iyi nakubeshaka ntabwo nyawe tuziranye ndakura hije. Keteka rero reka mwibareze. Mwitwa banderata. Yanitwa Bosco. Bosco. Okay. Mukora iki? Ubuzima busanzwe nge ndi umupolisi. Oya, turi kukubaza ngo wowe akazi kawe ukora. Nino ndiye ndakubwira ngo ubwiye ko ndo umupolisi w'igihugu. Ndasega mukorera ngiye kunyara. Akugira bavunkorera banitaye. Nawe waje gukoresha. Akira vuba vuba no cyangwa muntu ari gwaye ngo yite. Uri wa mayiranga muntu. Iyi ni mama wawe none ubitsanga. Yesu. Vuba banitaye. Vuba. Ako ndo sero rugeze urugeze ndangiheze ku izina rya ndo kugira ngo nitwa Manzi Alex. Eh, wari tari urukumaza nimero ya telefone nje kare 8824804. Ibyo ngibyo nabyibuka nyine ubikore vuba vuba. Uyu nguni wa nyine CEO w'iyi kampani. Uyu ngojana abantu muri America rwose baragenda. Ndakura hi uyu nguyu umuntu yajanye. Ava aho kore dosiye. Ibintu byo bigenda neza rwose. Bura. Fondi unyagira isoza ntibacike kana ko ndakifasha. What is this? Nibajya inzererezi n'ibisambo.